izina ryawe rigiye kugaragara, umwambaro wawe w'ukuru ugiye kugaragara, basamenye kuri ingabo y'Uwiteka. Turahaguruka aho batujugunye, turahaguruka aho badutwamuriye, turahaguruka mu marira, turahaguruka iyo bamaze kubara bavuga ko birangiye, bavuga ko bitazakunda, bavuga ko bitakicemeye. Uwiteka Imana yawe, iyo wamaze kugera mu mwijima, imbere ari umwijima, inyuma ari umwijima, iburyo ari umwijima, ibumoso ari umwijima, Uwiteka azamanuka, akamanuka nk'umurabyo. Haleluya! Hajashindwa. Sijamuona akiomba msaada, sijamuona akiombaomba. Ni mwenye nguvu Baba tulioamini, ni mwenye uwezo Jehova, ni maana ya baraka, ni maana ya maboko, ni maana ikomeye, ni maana iteye ubwoba. Hey, haleluya! Imana yakizagaragara, n'Imana ikunda finale, n'Imana ikunda biracite, n'Imana ikunda ngo babanze bavuge. Imana nishobora gukora igitangaza utarabanza kubitangazo, izibanza ikareka ukabitangazo. Ashobora guseruka mu gikuta, ashobora kumanuka muri plafo, ashobora kuva mu butaka, inzira ntakumirwa, uwa kane ntiyimirwa, ntawamenya iyava. Yeah, hallelujah! Abana b'Imana bahaguruke batere hallelujah! Hey! Hey! Ndiye gusobanuka! None Uwiteka ibyo yavuganye nanjye byarabaye. Aramanuka abwira Uwiteka ngo Father, Baba, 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 yale uliyosema kwa ajili yangu ni ukweli, alifanyika. Lakini Baba, ninaoga kwa sababu maadui zangu bado hawajaokoka. Nubwo ibyo wambwiye byabaye, ariko iyo navuye mwene wacu wa Sawuli ntaragakizwa. Bibiliya iravuga ngo amanuka hepfo gato kongera kubaza Imana amakuru y'inzira alipokesha kwa maombi. Biblia iravuga ngo Baba, ngo Imana yohereza marayika wayo, marayika wayo ngo aza mu shusho y'umuntu, ngo barwana na Yakobo ijoro ryose, ngo bwenda guca mu gitondo. Biblia iravuga ngo Yakobo abwira marayika, marayika abwira Yakobo ngo iyo bukeye nta muntu ndeba, iyo bukeye nta muntu ndeba, none mundeke ngende. Yakobo aramubwira ngo ndakwiyamye, ndakureka ugende gute, sinkureka kabla haujanibariki. Yakobo azantangaza, niwe muntu wasabye umwanzi we umugisha. Yaramubwiye ngo sinkurekura utari wampa umugisha. Aramubwira ngo ndaguha umugisha urinde. Aramubwira ngo nitwa Yakobo byabandi marayika w'Uwiteka. Aramubwira ngo ntabwo uzongera kwitwa Yakobo, nguhereye none nguzitwa Israheli. Bibiliya iravuga ngo Yakobo araza, ageze i Shekemu mu gihugu cy'Abanyakanani. Bible iravuga ngo bene se wa Yosefu baramugurisha, ngo bamaze kumugurisha ababanziriza kugera muri Egypte. Igiye kiragera, bene se baza guhaha. Igiye kiragera Yosefu arabibwira. Igiye kiragera atumiza papa we batura i Gosheni. Bibiliya iravuga ngo bamaze kuba i Gosheni. Ese muri kunyumva? Haleluya! Yakobo n'aba Yosefu bose barapfa, ngo himaho undi Farawo ngo utarigeze kumenyana nande, nande na Yosefu. Ntibigeze bamenya. Bibiliya iravuga ngo atangira kubabazwa n'ukuntu ubu bwoko bugwira burusha abandi imbaraga. Arababara cyane abo bantu ko baturusha imbaraga, ntibazadutera kudeta, ntibazaturwanya, ntibazatunaniza. Wahamagara Banasi
arababwira ngo uhereye none uhereye uhereye uyu munsi a partir y'uyu munsi umwana wese w'umuhungu uzasuvuka muza mu muhotori josi ngo Imana yohereza marayika wayo haleluya haleluya ngo Imana yohereza marayika wayo ngo aheza abaheburayo kazi imbaraga ngo bakaza babyarira mu ngo iwabo iravuga ngo muri cyo gi ya Musa yavukiyemo Bible iravuga ngo Musa akurira mu rugo rwa Farao Bible iravuga ngo igiye kiragera Musa yica umuntu igiye kiragera Musa arahunga igiye kiragera Imana iramuhamagara igiye kiragera Musa aragaruka igiye kiragera ahamagara ubwoko bwa Israheli Bibiliya iravuga ngo cyari igitondo cy'Uwiteka Haleluya Iyo usomye mu gitabo cyo kuva haravuga ngo muri iryo joro ry'Uwiteka yego habaho amajoro menshi ariko habaho ijoro rimwe ry'Uwiteka iyo umuntu akubwiye ngo uri mu ijoro abakubwiye ngo uri mu bigeragezo ariko nubwo amajoro yose ari mabi habamo n'ijoro ry'Uwiteka twazamura amaboko tukavuga ngo haleluya muri iryo joro ry'Uwiteka muri icyo joro ry'Uwiteka Imana ivugana na Musa mu ijoro ry'Uwiteka iramubwira ngo Musa ngo ejo mu gitondo muzirirwa mushaka ihene cyangwa intama muzibake nimba urugo ari rutoya rwifatanye n'urundi rugo babaga intama ari babiri ari ngo ebyiri ngo bazirye niyazagira inyama zirara ngo kandi niyazagira intama muvuni gufuka yari ahanura kuvuka k'umwami Yesu agahanura n'urupfu rwe rw'igorigota Bibiliya ivuga ngo Yesu bamubambye umunsi wa gatanu isabato yari buzagere nimugoroba Bibiliya iravuga ngo baja kumuvuna amagufwa kugira ngo isabato igere yacika ngo bagiye kumuvunagura amagufwa basanga yacika zari byarahanuwe ko nta gufwa rye rizavunika haleluya aya nimo ndababwiriza nihuta nkeneye kugera muri Daniyeli aya nyeganyeza intebe muri kumwe uyibwire ngo wa muntu we hari igihe tuzakubwira mana ya abizeye imirimo y'Uwiteka bazamura amaboko haleluya haleluya hey kumva sos tubonye umukozi w'Imana tuze kumwakira mu kandi kandi Bibiliya iravuga ngo mu gitondo cyakare ngo muri iryo joro ry'Uwiteka ngo Uwiteka yohereza marayika muri mbusi ngo amanuka kuri buri rugo ngo urugo atasanze w'amaraso marayika ngo anigagura abantu uwo munsi muri Egypte kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nta handi hantu hari aba bene urwo rupfu rw'igihugu cyose gifusha imfu kuva icyo gihe rwabaye urupfu rw'ikinege nta rundi rupfu rurasanurwa ngo igihugu cyose abantu bose babyaye bararize ngo buri rugo rwafushije umwana wabo w'imfura Bibiliya iravuga ngo uwo munsi ngo Uwiteka abwira Farao ngo rekura ingabo z'Uwiteka zitahe iwabo uwo munsi Imana yahinduye imvugo ubu bwoko bwitwaga abacakara ubu bwoko bwitwaga abaretwa ariko uwo munsi bamenye ko ari ingabo z'Uwiteka izina ryawe rigiye kugaragara umwambaro wawe w'ukuri ugiye kugaragara bazamenye ko uri ingabo y'Uwiteka haleluya ikubite ku mutima uvuge ngo kumbe ndi ingabo y'Uwiteka
Hey, ntabwo ndi umucakara ndi ingabo y'Uwiteka. Hey, hallelujah! Ndi ingabo y'Uwiteka. Mwa ngabo mwe muri aho ngaho. Igitondo kimwe bazamenya kuri ingabo y'Uwiteka. Imyaka 430 ishize ngo bamenya ko babantu batari abacakara ahubwo ari ingabo z'Uwiteka. Gukuru uwo munsi bibiri iravuga ngo Imana ibwira Musa ngo ubwira abanyiziraheli batira ibintu byose bibiri iravuga ngo Musa arazamuka mureke mbabwire hari igitondo Imana yacu izadusubiza ijambo hari igitondo yera ya Israheli izaguha ijambo izaguha agaciro izaguha imbaraga izaguha ubushobozi izakwambika igitinyiro haleluya Hey! Hari igitondo Uwiteka azakwambika umwambaro w'igitinyiro. Hey! Hamujani sikia vizuri. Hamujani yelewa. Hari igitondo Imana izatwambika igitinyiro cyayo. Bazoza batureba bagire ngo turi ibitero by'ingabo bazoza batureba bahinda umushitsi bazoza batureba haujanisikia kabisa haujani ungelikuwa umenisikia ungepigia Mungu makofi na vigeregere wajama leo hauna neno Leo hauna neno. Leo hawakujali. Hawakutambui. Lakini kuna siku moja. Bwana wa majeshi. Hey, hallelujah! Musa, ariko Musa we, nakukunda baba. Musa mgira farao, ngosikia kwa maki. Na unielewe vizuri. Dai uzuza nikirenge tidushobora kuzarara hano musumo awame hey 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 musa bwira farao gukeneye ko tugenda bwira bene wanyu bose bakingura imiryango nihegira umuturage udakingizwa inzugi muziranga abwira abayuda ngo mwinjire muri izi nzu z'abaturanyi mubasahure imyaka 400 twabakoreye batatwishura mubasahure ari kuwiteka we bibiri iravuga ngo barabeze baze kubwira amabandi gusahura ibaze kubwira umuntu wagize ububasha imyaka 400 ukamubwira ati nono ibintu byahindutse ubu ni wowe boss gukoresha umuntu wagukubise bibiri zivuga ngo abayuda binjira mu nzu z'abanyegiputa ngo barazicajinga musa ariko musa ndamukunda kumanwa yihangu kumanwa yihangu arababwira ngo nimuhaguruke tugende ngo tari musa bari bahagurutira musese urugendo rwatangiriye ilamusese niyo yarindiriye amarira y'abayuda ugiye guhaguruka uyu munsi mundiri y'imibabaro navuze ngo uwiteka araguhagurutsa muri ubwo burwayi araguhagurutsa muri ubwo bukene araguhagurutsa muri icyo gisuzuguriro araguhagurutsa muri ayo marira araguhagurutsa kuri ako karenge araguhagurutsa muri uwo mudugudu araguhagurutsa uwiteka uyu munsi uratangira urugendo rwo kubohoka hey haleluya Hey! Harabiteguye guhaguruka. Tuva mu maboko y'uburetwa. Uyu munsi urava mu maboko ya Farao. Urava mu maboko ya Farao. Harunezerewe hari umuntu uri kumva biri kuba. Reka ni utendebe kongera dufite topic ivuga ngo kugarura presence kugarura imana kugarura icyubahiro cyane nibyo ninda kuvuga reka nimvuga mana ya Israheli haracyari kare barahaguruka kumanwa yiha bava ila musese
ngo berekeza isikoti ngo ico gihe tibari bayobowe na mapu abize babo sibo babayoboye ngo inkingi y'Uwiteka yafuye mu ijuru iramanuka ibagendera imbere ngo bayobowe n'Uwiteka ya nkingi yahagarara bagahagarara biragenda ngo igere ku nyanja itukura irahagara ngo Farao aza kwireturufa aravuga ngo tuje kubagarura hari indirimbo abanyamurenge baza baririmba nari kubaririmbira ariko Imana ibintu yakoze ntibibaho kungira umunyamurenge kandi ijwi rye nyamagabe yankoreye ibitangaza ariko wa mana we iravuga ngo iyo Farao abimenya yari gucamake ngo yayibonye iyo nzira ngo agira ngo ni inzira isanzwe. Jamen, kuna siku watajuta, kuna siku watatutambua, kuna siku wataona kala nyingine. Hallelujah! Abamenye Uwiteka, hari gitondo Imana yacu izagaragara, hari gitondo bazayivuga, hari gitondo bazabona imirimo yayo, hari gitondo Uwiteka, twavuga hallelujah! Hey! Kuna subuye hari gitondo ndumva nakuruzuzwa hakika ya Mungu yo papa leo uyu munsi barayikubaza ngo uri hirihe uzababwire ngo nitugera ku nyanja itukura Uwiteka garagara cyari Uwiteka garagara iyo byakomeye Uwiteka garagara giheke agaragara iyo abanzi bawe bakugeseho Uwiteka garagara giheke agaragara iyo bamaze kwandika intsinzi Uwiteka garagara cyari agaragara iyo bamaze gukonfaminga iyo bamaze kuvuga ko birangiye nico Uwiteka garagara cyari agaragara iyo Lazaro yabose Uwiteka garagara cyari agaragara iyo umwana w'Inayini yapfuye iyo bitararangira ntagaragara agaragara rya tuzamura amaboko hallelujah hey iyo bamaze gukonfami iyo bamaze gukibara igitego papa mama my sister bro man uva iyo bamaze kubara bavuga ko birangiye bavuga ko bitazakunda bavuga ko bitakicemeye Uwiteka Imana yawe iyo wamaze kugera mu mwijima imbere ari umwijima inyuma ari umwijima iburyo ari umwijima ibumoso ari umwijima Uwiteka azamanuka akamanuka nk'umurabyo haleluya Uwiteka hajashindwa sijamuona akiomba msaada sijamuona akiomba omba ni mwenye nguvu baba tulioamini ni mwenye uwezo Jehova ni maana ya baraka ni maana ya maboko ni maana ikomeye ni maana iteye ubwoba niseme nini jamani vugi kikindi ni maana isetse ngumba umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo niyo izayitegereza mu nda y'ingumba ngo ikabona mu ishanga niyo niseme nini jamani supiga bigeregere kwanza na mimi niseme nini bwa vugike vuga suku n'umwana wa Yairo byari byarangiye vugike vuga ukuntu Bartolomayo byari byararangiye asabiriza niseme nini baba vuga wa muntu ukugitendeza iti Betsaida niseme nini Jehova babwire wa muntu wari impumyi babwire nde niseme nini tena ni Bwana wa majeshi kimbilio langu kipenzi cha roho rafiki wa ukweli hajashindwa kamwe hajabadilika kamwe nguvu zake ni zile zile nguvu zake ni zile zile hallelujah twaramubona tumemuona twabonye asetsa bababaye naramubonye mu gitabo cya Samweli ana yaravuze ngo niyo yonyine izibasha gusetsa umutima wishwe n'agahinda ikawurestora ikawurema ikawuzuza ibyishimo n'Imana ikiza indwara z'amoko yose twabonye abanyefite bakira tubona bakasa bakira diabete zirahunga sauti laki ni moto oria koro maria faria kuloma e koro maria
kunyaje tukuri imana yacu zagaragara farao azabireba nubwira uhanda ari imisozi imbere hakabinyaja inyuma hakabingabo za farao ariko reka nkubwire yego nanzira dufite ariko dufite yehova dire yego nanzira ufite ariko shamara hari yego nanzira ufite ariko elshadai arahari vuga ngo elshadai vuga ngo adonai vuga ngo shama vuga elohimu Oria koro maria faria niseme nini tena bwana wa majeshi igihe chandengana vuga ibya Samusoni igihe chandengana vuga ibya Yobu igihe chandengana vuga ibya Nehemia igihe chandengana vuga ibya Yesira igihe chandengana vuga ibya Mikayeri igihe chandengana vuga Petero igihe chandengana vuga Poro igihe chandengana vuga niseme nini tena niseme nini Imana twarayibonye yego twayibonye cyane ariko hari igitondo yitamuruye hari igitondo byari byarangiye hari igitondo abapagani bari bagiye guserebra amaze data araseruka twabonye Imana yacu iseruka twabonye Imana yacu ikora n'Imana ikora Oria bakoroma igiye chandenga babwiye Sara uburyo yakikiye ku myaka 90 igiye chandengana babwiye ingumba Ana igiye chandengana babwiye Daniel mu rwobo rw'intare igiye chandengana babwiye Daudi ari inyuma y'intama igiye chandengana babwiye Petero ari muri gereza igiye chandengana babwiye Paulo na Sila bari muri gereza igiye chandengana igihe chandengana igihe chandengana babwire mama wanje ukuntu yabaye imyaka myinshi ari ingumba nyuma kabyara abana b'indahekana wagira ngo na amayesikariye pya igihe chandengana dufite ibihamya birenze kimwe birenze bibiri yuko Yesu agira neza dufite ibihamya hari igitondo twari twigunze hari igitondo twari twihebye hari igitondo twari twa ariko Uwiteka yaraserutse ba yaserutse turi katare ariko mana ya Israel papa muri kane yaserutse hari abantu kibona mwavuanye iyaba Uwiteka atariwe wabanye natwe ababisha bacu baba baratumize bunguri tuvuge haleluya baba baratumize bunguri iyabo Uwiteka atari wabanye na niseme nini tena bwana wa majeshi niseme nini tena bwana Ya. Oria colo maria faria. Oria colo malizalia gro. Landi lizalia fariaca. Uiteca era seruce. Uiteca era seruce. Uiteca era seruce. Uiteca era seruce. Uwiteka yaraserutse amaso yacu yaramubonye amaso yacu yabonye imirimo ye twarayibonye wa mana we twarakubonye yala tuzamura amaboko haleluya hey ntabwo tuzafa tuzarama mana ya Israel ntabwo tuzopfa tuzara ariko amana kuva uwo munsi uzacana wake kuva uwo munsi imbeho izashira uwo mutwaro zakumugongo ineza imana zakomaho kuva uwo munsi uzacana wake
kuva uwo munsi imbeho izashira uwo mutwaro zakuva ku mugongo ineza y'Imana zakomaho iyo mbeho izoshira uko kwigunga kuzoshira kugenda wububa bizashira ayo marira azashira ico gisuzuguriro kizashira which reason imana yawe iri kumwe nawe imana yawe iri kumwe nawe uwiteka ari kumwe nawe imana nyiringa biri kumwe nawe igihome cyatu kiri kumwe nawe agakiza katu kari kumwe nawe sita muona nisemeni ni bwana wacu hari gito ariko ma iyimana impeza kuririmba ma warakoze nyine kunyima ijwi reka nimwera amazi ariko neza imana ibwira musa biratangaye mama musaninya no mubikomeye biteye ubwoba data zavuka akavuga ngo je uwiteka ndiyamana yavuganye na basogokuruza ndiyamana hey hallelujah hallelujah ibwira musa iramubwira ngo musa ndi yehova timutinye uyu munsi murareba agakiza uwiteka imana ya Isiraheli iri bubazanira uyu munsi farao reba ntabwo muzongera kumubona bibiri iravuga ngo uwo munsi barambuka uwo munsi baja mu butayu bw'i Kadeshi buruneya bibiri iravuga ngo barakomeza bagera imowabu yorodani ngo iravuga ariko naratanga hey haleluya haleluya yorodani yorodani nasomye igitabo bita kamusa ariko kamusa semeni ni bwana wa majeshi ngo yorodani yabwiye abayuda ngo numvishije ibyo mwakoreye inyanja yasha inyanja bene inyanja iwa mugenzi wanje w'inyanja bita shamu numvise ibyo mwayikoreye njewe ndinde ugudacika se muri kunywa hamujanielewa jamani hamujanitambua ninaomba baba awape kunielewa ndimo ndasaba imana impereze mu nyumba munielewe jameni oh ye shamu shamu ikimara gucikamo yohereje message yorodani nayibwira ati yorodani abo bantu ntibakumira hari igihe tuzagira access ku bintu byose hey hallelujah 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 hari igihe bizagutinya byose iravuga ngo barambuka reka nihute narondogoye yere mu gitabo cha Daniel ariko uyu munsi ndarondogoye none isaha nziza kuzaza mpera ni yenye bwana wa majeshi ni mu mwumve nsoso bibiri iravuga ngo bagera mu gihugu igihe kiraza cha Yoshua igihe cha Yoshua kirashira haza igihe cha bacamansi ba Yefuta baraza ba Debora baraza ba Samusoni baraza ba Gideyoni baraza muri ico gihe nico gihe bibiri zivuga ngo umugabo witwa Elimeleki mwene data Olivier twigishije yamanutse avi Betlehemu mu gihe cy'abacamansi amanuka mu gihugu cy'abamowabu ashikeye abahungu be bashaka Rusi abahungu be barafana Elimeleki arafa igiye kiragera bibiri iravuga ngo Rusi na nyirabukwe na Omi baragaruka baraza bagera muri Israheli bibiri iravuga ngo Rusi ashakwa na Bowazi Bowazi na Rusi babyara Obedi Obedi abyara Yesaya Yesaya abyara Dawudi Dawudi abyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Yehoshafati biramanuka Yehoshafati biragenda bigera ku mwami Ezekiyeli Ezekiyeli abyara Manase Manase abyara Amoni biramanuka bibiri iravuga ngo bigera ku ngoma Yehoyakimu ndabataye mana ya narababwiye ngo hano muri fever specialty yacu ni jambo
Nuzukurikiye igisirimba uzarumanga. Nuzukurikiye korari uzarumanga. Ariko nuzukurikiye ijambo. Narababwiye ngo nitubana meza atandatu gusa. Buri muntu wese azaba ari ku rwego rwiza rwo kubwiriza. Kandi mureke mbabwire hano hazaba ngo kwa Gamariye. Hallelujah! Hallelujah! Hano muri feva hazoba ngo kwa Gamariye. Abahanyuze bose basarangwa n'ubuhanga. Muzozamuzana bene wanyu bagwaye hari igitondo tuzobwiriza abantu bakaza biruka muri izi ntebe nta muntu dukozeho nta muntu duhanure amujaniyele ndamukiriza intebe muri kumwe umubwire ngo wantebe uzaba umuhamya ndamutse intebe muri kumwe uyibwire ngo wantebe we uzaba umuhamya wabikutawe uzaba umuhamya oh hallelujah Hallelujah! Hari igitondo tuzavuga Imana ibimuka bisimbagurike. Hari igitondo tuzavuga Imana impumyi zirebe. Hari igitondo tuzavuga Imana ibifama twibyumve. Hari igitondo tuzavuga Imana. Imana ya Israheli itajizirisha mwenyewe. Hey! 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 Ku ngoma y'umwami Yehoyakimu. Yehoyakini yayoboye imyaka amezi atatu n'iminsi irindwi Nebukadinezari aramute avuye I Babuloni ngo azenguruka igihugu cyose cy'i Babuloni akizenguruka I Yerusalemu Nebukadinezari aravuga ati ntimurase mubazenguruke gusa duceceke Bibiliya iravuga ngo Abayuda ariko Mana yawe narabibabwira ijambo twarivuze nka kibuze umweru bingahe bishize ariko mu bagabo nzangaya nzangaya Yehoyakini ariko Yehoyakini we ariko Yehoyakini niwe mwami watsinzwe atarwanya afite igisirikare afite igipolisi ngo ananirwa kurwana ngo yireporting aritanga mu maboko ya Nebukadinezari abahonda ibinkuco babaza atari ku Imana yanyire ya mana yigeze guca inzira mu nyanjire ya mana yanyirihe ngo fata abagabo bose b'imfura nabize n'abakomeye bose babakubita mu migosi babavana I Yerusalemu babajana I Babuloni ngo bagere I Babuloni bibiri iravuga ngo Daniyeli ngo ategeka ko bafata abana bose bafite ubwenge bo mu nzu y'Abayuda kugira ngo baje kwiga imico y'Abakarudayi nico giye bafashe Daniyeli bafatana Azariya bafatana Mishaye bafatana Ananiya babatwara mu ngando kubigisha bibiri iravuga ngo bagereyo babahimba amazina y'ibigirwa mana Daniyeli bamwita Belteshazari biza Azariya na Mishayeri na Ananiya babita Saduraka na Meshake na Abedenego babakuraho amazina y'ima babaheza amazina y'ibigirwa mana naratangaye n'abakristo bazabita abana babo bande ukumva umuntu arambwiye ariko umwuka wera ngo yarambwiye ngo nzita umwana ngo Saduraka ngo nzita umwana ngo Meshake ameshake yesashi ngo nzita umwana ariko mana ya ayo mazina na mazina y'ibigirwa mana imana ntiyo kubwira ngo wita umwana wawe izina ry'ikigirwa mana murako na Azariya mubite Ananiya mubite Mishaye not Abedenego ni ikigirwa mana cibaburo Meshake ni ikigirwa mana cibaburo Saduraka ni ikigirwa mana cibaburo Belteshazari ni ikigirwa mana cibaburo bibiri iravuga babahindura amazina yiwabo babahindurira identite babaha identite ya humana ariko igihe cy'Uwiteka kirageze ngo identite yacu y'ukuri igaragare hey hallelujah bibiri iravuga ngo barangize Daniyeli igice cya mbere ngiye gusoza nabigishije ibintu byinshi navanga vanga
ngo Daniyeli ngo abwira abagenzi be ngo ntitwongere kurya ibyo kurya byibwa ibyo kurya byahumanira ngo begera umugabo wabarindaga baramubwira ngo abagerageza iminsi 10 abagaburira amazi n'ibishimo ngo basanga ngo nibo bahungu basa neza bibiri ravuga ngo bavuye mu ngano ngo basha kwirepresenta imbere y'umwami ngo bamubwira amagambo atigeze yumva n'abapfumu n'abakonikoni mu gice cya kabiri bibiri ravuga ngo umwami arota inzoza arazibagirwa ahamagara abapfumu bose arababwira n'abanyabwenge bose arababwira ngo me frere narose inzozi muzisobanura mu bagabo nkunda bo muri bibiliya nkunda Nebukadinezari yagiraga confidence y'amafuti ari kwakayihagarara niwe mugabo wabwiye abantu ngo narose ibyo narose simbizi nabyagiwe murabisobanura mubanze murambwira kwanze ibyo narose dene mumbwira ico bivuze ako Nebukadinezari ye mabagabo baragwira murabanza mumbwira ibyo narose dene mumbwire nico bivuze ngo abakoni n'abapfumu n'abanyabwenge bose baramubwira ngo ni ukuri wa mugabo ibi bintu uratugerageje wewe vuga ibyo warose hanyuma dusoba arababwira ngo amasomo yose mwize apfuye ubusa abwira aba bahungu baza bajana na perezida mukinga imiryango n'amadirisha ntanya na y'inani soka mwaka mwese babamarire ku icumu umugabo umwe arengeza agatoki kakujya ko muri primaire ngo afande tutwice twenyine hano hanze hari abandi bana b'abanyabwenge nabo bizi imico y'abayuda bizi imico y'abakarudaya nabo muje kubazana ngo babatumaho generali Arioki ngo asanga Danieli na Sadraka na Meshaki arababwira ngo amakuru yamenyekanye namwe muri mu banyabwenge biba Babuloni nimuze mwicwe Danieli aramubwira ngo nta mpamvu nimwe yatuma mutwicana n'abapagani genda ubwire umwami atuze aduheze trois jours duhamagara Imana ibasha guhishura kuvuga haleluya hey n'Imana ihishura ibyahishwe ibyo abadayimoni bahishe uyu munsi Uwiteka arabihishura araguhishurira urundi rugenzi rusha hey haleluya haleluya hey haleluya aramubwira ngo nta mpamvu nimwe yatuma dufatikanwa n'abapaga dufite imana ihishura ibyahishwe abanyabwenge iyo duhamagaye yo mu ijuru iyo duhamagaye agakiza kacu iyo duhamagaye data aramanuka akaduhishurira muduhereze tumunda ariyo karagaruka abwira fande Nebukadinezari ngo afa Daniyeli yavuze ngo muhereze tumunda ngo babaze iyo mwijuru iyo niyo mana yacu papa mama data turakwiyegereje turagukunda cyane ariko ndarondogoye mana ya Israel haleluya uyu munsi twaretse gutumira amakorari ngo turondogore sipesiyalite yacu hano ntabwo ari amakorari ni ijambo ry'imana nimbukeneye spesiyalite yawe y'igisirimba ugakenera amakorari go tuzoguheza transfer dufite abandi baganga bavura izo ndwara twebwe ntabwo tuvura indwara z'amaguru tuvura indwara z'umutima kuzamura amaboko tugomba ngo haleluya hey haleluya igihe kirageze ngo tubwirize abantu ijambo ry'ukuri abantu bamenye agakiza k'imana hey haleluya Daniyeli abwira abagenzi be ngo muze katwinjire icyumba cy'amahoro ibyo ari byo byose none bagiye ko kwa dada muri Gosheni niho abanasanze umwuka w'Imana wa original ariko uyu mugore ikanisa rya haba umwuka uzubwiriza ukagira ngo uri kumwe n'abamarayika ariko hari ahandi uzubwiriza ururimi rukagobwa ukagobotora ariko nturabona umunsi kwigisha byananiranye biza binanirana ukagira ngo uri mu bantu bishe Yesu ukazuye Yesu uko mu bakwije ntari ndimwo Rube biza binanira ibi bindi Yeganyeze intebe muri kumwe uyubwire ngo specialty hano nija Danieli na bagenzi umwami bamubwira story arababwira toke bavuze ko bari tubahe trois jours
ngo barase barase bararya ngo habe nishoro marayika uwiteka ngo aramanuka yinjira mu mutwe wa Daniel Daniel ararota ngo arota neza uko Nebukadnezar yarose ngo nijoro nijoro Daniel akangura Meshake akangura Abednego akangura Saduraka arababwira ngo bagabo ba mama nimubyuke Sansosi Nebukadnezar yarose namaze kuzishurirwa namaze kuzimenya namaze kuyishurwa ntibikiribanga yeyeyeye Hallelujah! Kuvuge ngo Hallelujah! Hey! Hey! Bizamenyekana ibyo abadayimoni bakuriganije tuzamenya amakuru yabo tuzamenya inkomoko y'iyo ngwara ari koro Maria Faria koro Maria Baria koroba rasa kara Faria gro tuzamura amaboko agaheka Hallelujah! Hey! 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 Barazamuka. Saduraka abwira Daniel wazeretswe neza. Ngo basanga Sara yuzuye abagabo b'icubahiro bo muri ya Babuloni. Nebukadnezar yariye karungu yicaye nk'ahari. Daniel araza aramwege. Aramubwira ngo sikiya mufarume nyagasani. Nyaguhoraho umva ngo warose inzozi zikomeye ati cyane ati naje ndabizi ko zikomeye mbwira ico wabonye peti ati banzureke ngubwire ati wabonye igishushanyo kirekire Nebukadnezar atari ko peti uziko narose igishushanyo kirekire koko peti ariko mana iyo niyo mana yaduhamagaye haleluya Wabonye igishushanyo kirekire mu mutwe wacu wari zahabu amaboko n'igituza zari feza mu bibero byari imiringa ngo nawe imirundi yari ibumba bivanze n'ivuma Nebukadnezar areba gutya arasama Imana yacu iratangaje n'Imana ishura Imana yacu ni Imana itangaje imenye inkomoko oh Mana we ndabarambi iri inyuma ya sashimwe iri ya abakristo bari mu madirisha ya sashimwe ari goma haleluya haleluya arambira dari Nebukadnezar aramubwira ati peti uko niko nabibona Daniel aramubwira ati umva ico bisobanuye nonaho ngo bose bakunda aramubwira ngo wabonye ngo akabuye akabuye muvuge ngo akabuye gatoca gatoca hari akabuye gatoca kaje gusenyagura ibihome by'abadayimoni akabuye gatoca ngo wabonye akabuye gato kamanuka ngo karaza kikubita kuri cya gishushanyo ngo cyose kigwa hasi ngo gihinduka nk'umurama ngo maze ngubona ko ubwa akakabuye ngo kararanda gakwira isi yose yarima mubwira ubwami bwa Yesu yarima mubwira gukora kwa Yesu yeah haleluya niwe mwami w'abami muri hano ye nabwiye Charles ngo azaza n'amandazi sinzi impamvu atarayazana tubona wabaye distrait tugukubita irindazi wasanga rinzara nta wamenya Charles uzozana manda cyangwa nyiramahirwe uzotuzanire za capati z'inyamirambo kama vile mvua inavyoshuka kwenye ardhi neno lake kwa kinywa chake haritarudi bure itatimiza ahadi zake. Igice cya gatatu cya Daniel tugeze mu gice cya gatatu dusoza Daniel ntiyakaza akizwa ariko nako Sadura nako Menani Nebukadnezar Nebukadnezar ntiyakaza akizwa ngo ashinga mu kibaya cya Dura
ngwashinga mwikigwa ma kuwa kane tuzakora amasengesho hano ariko twebwe turatangira saa 6 z'ijoro kuwa kane bazaza uzagende wandika ibyifuzo byose ufite uzandike ku rupapuro imana yabasaduraka niyo mana yacu tuzasenga tuzasenga ibintu byose bihishwe manawe hari giye tuzogera tukaza twigisha tugaheza abantu break mukaja hanze mukamara 30 minutes mukagaruka eh afika ya mu eh bashingike mukibaya cyadura bashinga wikigirwama Nebukadinezara aravuga ati mwabagabo mwese nabagore Nimwumva amajwi y'ibisakuza muzemere mwubarare muramye imana ya uraramuka ntubikore bimatu nzakwereka inge nabagabo baruta bibiri ravuga ngo umunsi wa mbere bavuza amagondera abagabo bose nabagore barubara Saduraka na Meshaki wakasi mama ima. Baravuga ngo iyo mwijuru niyo yonyine yo gufukamirwa. Nubwo yaturetse tukagera hano ariko ni Imana. Nubwo ibibazo bitarashira ariko ni Jehova. Tuvuge haleluya! Hey, haleluya! Bola sigara bahagaze. Amakuru abapararazi barayaza babwira Sadura babwira umwami ngo uzagenze neza ariko hari abatipe batatu ngo bigurukije itegeko ry'umwami banga kuramye by'umwami ya banze kuramye by'umwami ya complete ngo umwami aravuga ngo nimubanzane yeme nimba hari ikintu kigoye abantu bataragira umugisha wo guhura na president Visaf aba president sa abantu abandi bantu bose ku isi nabantu ariko bari yabagabo nimba ari abamarayika imana yazanye nta uzureba president mu maso no ariwe wagutumirije ariko mana ari amakuru nari ngiye kubabwira ariko reka mbe nyaretse president ni igitanga no ibaza ariwe wagutumirije ukabona aba bahungu be baje kukuzana Bibiri iravuga ngo barabazana babashitse imbere y'umwami Nebukadinezara umwami w'abantu arababwira ngo basha ni mwebwe mwitumye kutaramya imana ya ni mwebwe atariko nibutse ko leta yabashizeho amafaranga ibigisha imico y'abakarudani ndabahereza amahirwe kubwo amafaranga twabashoye ntabwo yagiriye imbabazi bari abahungu ni umutungo bari barabashize noneho ariko ndumiwe mugende mwikosore nimwongera kumva bivuga nde nukumanuka gusa nta kintu nkunda Azariya ariko Azariya mana we nzabyara umuhungu mwite Azariya ariko nzamwita amazina atatu Azariya Mishayeli Ananiya hakika Azariya arengeza uko Azariya we aramubwira ngo nyagasani ngo nta mpamvu yatuma tugusubiza aya magambo ama atari ko reka tukubwire tituri buramye igishushanyo wakoze ayo makuru yo nayo bibiri yavuga ndashoje ngo mu maso y'umwami harahinduka aravuga ngo ndareba iyihe mana mwumva ijambo ry'agasuzuguro iri bumanuke ikabakiza amaboko yaje Mishayeli arengeza akaboko ako Mishayeli we arambwira ngo mpamvuge aramubwira ngo imana dukorera ibasha kudukiza amaboko yawe imana yaduhamakaye ibasha kuturokora amaboko yawe ariko nawe itaturokora nawe itadukiza no kubirekira bibashije umenye neza ko tutari burane
Imana ya ma imana yawe. Zamura maboko uve ngo haleluya. Umenye ko tutari buramye imana yawe. Hey! Hey! Imana yacu ibasha kuturokora. Ibasha kukurokora. Ibasha kugukura wico gisusuguriro. Ariko nawe itabikora ni imana. Naho. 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 Itabikora ni imana. Ni imana. Ni imana. Naho itabikora. Naho itagukiza, naho itagutabara, naho itakurengera, naho, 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 naho. Ni imana. Hawa ni imana. Musa ni imana. Baba ni imana. Karara ni imana. Eh, Musa ni imana. Mama Pose ni imana. Dada ni imana. Hiyo ni imana tuzakorera. Ingoma yawe ni yogere. Arekoma. Ingoma yawe ni yogere. Ni yabana babano. Ni yabana babano. Ni yabana babano. Hey, hallelujah! Hallelujah! Bibiri iravuga ngo uwo mwanya ngo umwami ararakara arategeka. Aravuga ngo nibabafatire. Barabafata. Barangize ngo barabahambi ariko y'Imana yarantangaje mwa bakoze b'Imana iraceceka y'Imana itazitabara mu matsa ikabanza ikareka tukajwigira ariko nubwo twajwigiriye Imana yakizagaragara n'Imana ikunda finale n'Imana ikunda biracite n'Imana ikunda ngo babanze bavuge Imana nishobora gukora igitangaza utarabanza kubitangazo izibanza ikareka ukabitanga Meganyeze yo nebe mwicaranye ubwire ngo izibanze kareka mukabitangazo. Izibanze kareka ukabitangazo. Iwanyu bakavuga, kwa basobukwe bakavuga, kwa banyogosenge bakavuga, mu baturanyi bakavuga, muri ba ukabanza ukabitangazo Charisi, bose bakavuga ko nta bwenge, bose bakavuga ko nta bwenge, bose bakavuga kuri ikigoji, bose bakavuga ko n'amasomo yari yarakunaniye, ukaba Biblia partout, maze uwiteka agaseruka. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Bamukiriza iyo ntebe uyibwire ngo itangazo niryo riza ribanziriza igitangazo itangazo niryo riza ribanziriza igitangaza itangazo papa Mose niryo ribanziriza igitangaza igitangaza ndikizaba atarabanza kuba matangazo reka igihe cy'amatangazo kibe igihe cy'igitangaza nacyo kizaza haleluya haleluya oria koro maria faria gro Banza ugeze imyaka 45 bashireho itangazo ngo ntagikoze ubukwe oriya bari ya koromare ariko ndanezerewe mana yanjye ariko ma buri muntu wese niyegere kunda bimuri inyuma mbonye abantu baza abantu baburaho bicara mbona turatwaguye ariko koromare ya faria lan uricari ntebe inyuma yawe intebe imwe inyuma yawe Hello faria kolomalia faria Mbonye abantu baza mbona turaguye Mbonye imana itwaguriye Prima kolomalia faria Linda la faria kolomalia fa Zalinda li amarigo Imana ugayigiye guhamagara abantu bayo Mbonye uwiteka avugiriza ikivugirizo Mbona abantu baritabye bavuye imihanda yose Mbonye uwiteka dutwikuruye tuvuge ngo haleluya Faria Coloma Landini Zalia Faria Colomarias Lundulu Faria Maria Coloma Boni Kidende Zibet Said Hakikayamu Abagoreva Tabzari
kwa mukwege inda zabo zizahumana zizasamira haha mbonye hana abantu bazahavanya impanga mbona abantu bazahavana makwe ibitangaza by'Uwiteka bizakoreka Uwiteka zitamurura Uwiteka zigaragaza n'Imana yagakiza katu haleluya Niseme nini tena kwa yote nashukuru Niseme nini tena kwa yote nashukuru Niseme nini tena Bwana wa majeshi Oria kolo maria faria Landilizali ya faria kolo maria Landilizali ya faria malova Ibyo yavuganye natwe giye kubisoza ntabwo tugiye gutunga amajwi tugiye gutunga ibikorwa yavuganye nawe niyo kwizerwa yavuganye nawe niyo kwizerwa yavuganye nawe niyo kwiringirwa yavuganye nawe n'umugabo utavugishajwa n'umugabo utarishajwa ibyo yagusezeranyije zose zabikora izongera kubake hari umuntu Imana igiye kongera kubaka watakaje urugo rwa mbere urwa kabiri Uwiteka azaruguha watakaje akazi ka mbere Uwiteka azakuremera kandi watakaje ijambo rya mbere Uwiteka azakuremera irindi ndabona gukora kw'Imana niseme nini tena pokea sifa Bwana wa majeshi Tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya. Ndabatindiye yeme. Ariko reka ndekere gucyo nzokomeza kucumweru. Ariko sinosoza ntarababwira Imana yo mu muriro. Imana yo mu muriro papa ratangaye. Na nubu Uwiteka ntarakava mu muriro. Uwiteka aragutegereje. None ugera mu bikomeye uzahamusanga. Nugera mu muriro uzahamusanga. Nugera mu bibazo. Mungu wetu kumbe ntabwo yadutaye ahubwo yagiye kudutegereza hari igihe tutayibona mu rugendo ariko yaragiye kudutegereza aho bikomeye haleluya ngo abahungu barabahambiye ngo babajugunya mu itanura ry'umuriro Imana irabareka barabajugunya papa ngo bageze mu itanura ndashoshe ariko ma bageze nabatindi ariko myanga ngo bageze myitanu ngo Nebukadinezara arategera kugira ngo yumve ijwi ry'ububabare ijwi ry'iki ry'ububabare mu cyimbo cyo kumva amajwi y'ububabare yumva mu indirimbo yumva baririmba baririmbira hehe baririmbira mu bibazo ugiye gushishira ugiye gushishira mu bibazo ugiye gushishira abo bakujugunye ugiye kumerera abo bagukaburiye ye kuzamura amaboko haleluya tuzashisha tuzashishira tuzamerera tuzazukira abo batujugunye niho tugiye kuzukira abo bazi ko bigiye kurangira niho bigiye gutangirira urugendo rwacu ntirurarangira rugiye gutangira ngo mucimbo cyo kumva gutaka ntibazongera kumva ijwi ryawe ryo kuniha ntibazongera kumva ijwi ryawe ry'amarira ntibazongera kumva ijwi ryawe ryo gusuzugurwa bagiye kumva indirimbo nsha akanwa kawe kagiye kuririmba akanwa kawe kagiye kuvuga imirimo y'ibitangaza yumva indirimbo z'amazamuka
baririmbira mu itanura ry'umuriro aho yarazi ko birangiye hari abazi ko byaturangiriye ariko Uwiteka ari kuvugana nanje ngo tugiye kongera guhagarara tugiye kongera kugaragara inyenyeri yawe igiye kurasa imico yawe iraje umuseku uratambitse ugiye kongera gutungurana Nara prima con la faria. La faria, faria. Nijoro sasita, turatangira urugendo rwo kubohoka, turatangira urugendo rwo guhamagara ibitangaza, turatangira urugendo, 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 urugendo. Nijoro sasita, nijoro sasita, turava, turava, iramusese, nijoro sasita, turava mu maboko ya Farao. Nijoro sasita. Mwanyumvishe. Muri tayari nijoro sasita ko duhamwe. Ara faria kolona. Nijoro sasita. Twatangira amasengesho. Nijoro sasita zijoro. Turahaguruka aho baduhamze turahaguruka aho batujugunye turahaguruka aho badutambuliye turahaguruka mu marira turahaguruka hey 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 Nyeganye zione buyibaze ngo wumvishije wandebewe wumvishije Nijoro gahunda ni jarishi Nijoro sasita tugomba kuguhagurutsa ubukwe bwawe bwagiye bupfa nijoro sasita turabuhagurutsa abana bawe barakunaniye nijoro sasita turabahagurutsa abana bawe baragwaye nijoro uwo mwuka turawirukana nijoro sasita agakiza kuwiteka gatashe mu rugo rwawe agakiza kuwiteka kaje ariko Kuvuga ngo haleluya! Kuvuga ngo haleluya! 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 Hey! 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 Uyu munsi turahaguruka mu bubata bw'abadayimoni. Uyu munsi turabana b'Uwiteka. Hey! Umva! Hari akantu numvise. Ntabwo turi iminyorogoto Dawudi yarasenze aravuga ngo ndi iminyorogoto hari mu isezerano rya kera twebwe ntabwo tukiri iminyorogoto ntabwo tukiri intumbi zimbwa turi abana b'umwami turi ibikomangoma turi abana b'igisonga data ni igiko yari koro Maria tuvuge ngo haleluya hey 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 ntabwo ndi umunyorogoto jewe ndi umwana w'umwami oria koro Maria ibintu byawe bigomba guhambuka twebwe turi ibikoma umwana wa uhuru umwana wa ruto umwana wa samweli ruto umwana wa museveni umwana wa kagame umwana wa ndayishimiye umwana wa gisegeti ntabwo bigeze biyamamaza nta nuwigeze abatora ariko iyo bagenda mu muhanda bafiringa ibyubahiro by'abase bagendera muri otorite ya papa wabo natwe data ni umwami natwe data ni umwami ntitukira abaja ntitukira abagaragu ntitukira imbata turi abana b'ibwami turi abana b'ibwami haleluya twatayemo abantu bangahe baramubwira ngo twajugunyemo abantu batatu mwatayo mu yose muyatse yose na
iyo turi muzo twishura mwatse hose igihe cy'umuco kirageze zuka zuka urabagirane zuka urabagirane z'ijoro muri maso n'urugendo rwo kuva muri Egiputa aria maria faria kuluma la faria gro landile salia faria ma londoro salia kolo maria charis n'ijoro sasita ndabizi kuzinduka kukazi sasita muri maso n'urugendo rwo guhaguruka turasezerera abadayimoni batugize ingwate twebwe ntitukibaswe n'umwuka ubwo turabana bima Hey! Biraje bigenze ne ari kwa de peri yuba biraje tugira ukundi kuntu di iza tugira ukundi kuntu yemwe we iza tugira ukundi kuntu ah danesera yumva wararunguru karabaza ngo ye hajya twajugunye abantu bangahe baramubwira ngo twajugunye abantu batatu baramubwira ngo turimo turareba tukareba undi wa kane ntabwo ari mu bantu twafunze ntabwo ari mu bahambiriwe ndimo ndareba uwa kane ntasanzwe ndareba uwa kane arasa n'umwana w'imana hari uwa kane hari uwa kane Jewe ndi muyoboke warabani rabani wa kibirira kibirira wa misengo misengo wa nyamurama ariko hari uwa kane utaruwa kwa rabani utaruwa kwa kibirira utaruwa kwa misengo utaruwa kwa nyamurama utaruwa kwa muhire uwo ni uwa kane wafuye akazuka tuvuge ngo haleluya Haruwa kangahe murugo rwawe hari mu wundi muntu ndimo ndamureba ntabwo ari umuhungu we kandi ntabwo yanyuze Kanombe ya poti uyu ntagendeshwa na visa takoresha pasiporo takoresha indangamuntu takoresha iyo data mushatse aramwohereza ashobora guseruka mu gikuta ashobora kumanuka muri purafo ashobora kuva mu butaka inzira ntakumirwa uwa kane ntiyimirwa ntawamenye iyava yeyeyeye haleluya vuga ngo ntakumirwa oriya fariya mariya koroma Wakane Waka Tanga, the government is part of the Umugora Twere in Peta Fiansa. Arikura Mugora in Gitanga Umugoro Fitabuzukuru. We take care of Gamuzago Korebuk. Afitabuzukuru. Yiman and Ionaso Nigir. Umunuaka. Usetsa abakecuru bafite abuzukuru nawe vuga ngo naje hallelujah yelo baye mwambikiye mu nyanja mu bwato impeta ya zahabu umukecuru musaninya umukecuru wa senkanta ufite abuzukuru biga secondaire wewe wasanga unafite n'umuzukuru kuri primaire biga tronkon
imana yarambwiye ngo nzagukorera mariage mva nta nubwo bamwambikiye ntabwo bamupropose bari mariot bamujanye mu mbasa bamujana hejuru y'amazi muri osea enje livaria coro maria faria tuvuge ngo haleluya uwakana arashoboye uwakana arakomanga bigakinguka uwakana arabihamagara bikitaba uwakana Shalom, Baba, ubarikiwe sana. Welcome.